parike ya Nyandungu. Parike ya Nyandungu. Uzi parike zingahe hari ubwo? Nzi iyi turimo ya Nyandungu. Mm. Ya Kagera. Mm. Ibirunga. Mm. Ibirunga nzi ni eshatu. Ibirunga. Yego. Ya Kagera ni ya Nyandungu. Nuko buriya umuntu umusitaruzwi akesha ibintu atagomba kwishinga. Atagomba kwishinga. Hari naho njyana no mukaba ni nkanwera ubuntu. Okay, mbonye umukobwa none ukwishinga bahita ingenzovu depenses zose ninge wazimenya muzimbashije. Kishimishije. Nuko nibwo bwa mbere nari ngiye ku igare ariko ubwa mbere kera yuzi kuyobora mbese yego bikoroye kuko cyanajya ku gitogotogo nkamenya kuyobora niyo mpamvu rero hano no gushira ku bwoko umuriro ugafata muke kamaze guhaguruka abana kagiye gucika intege ugakora ku muriro ukozeho cyane none ka kujugunya nkamenya wow yes yes rekanje mu jamari guma gutya zanditse mbere uwakugurira igare noneho ntiwagira inyonga mu muhanda oya keka kameze nk'aka ngaka kari ko neza kandi akaburiya mu muhanda biragendera ngoya ni muri kango wajya amenye ko nabo wandujije kugenda ngwetse kuriya ntabwo acyo cyanzanye none se nari kwita mishora kanu kandi kitwa ngiki ihema pond nese iri zina cyararihoranye ni igikorano cyahozeho yes hanyuma rero reka mbasuhuze bakunzi ba Pastor Manase aho muherereye hose mu bice by'u Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange mabwire ngo aho muri hose amahoro n'imigisha bitangwa n'Imana n'ibibane namwe reka rero mbabwire nti uyu munsi noneho muri ya content yacu live ku ivuko dusuye parike ya Nyandungu ibyiza bitatse u Rwanda parike ya Nyandungu irimo ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe n'ibitsinda ry'abantu babiri Nzovu y'imirindi ndetse n'uyu mwana w'umukobwa turi kumwe ndagira ngo rero uko dutambuka dusatira ibice bigize iyi pariki ntuze kurambirwa gusa turaza kwakwereka hose kwakabaye mwabonye ko harimo inyoni nziza z'ubwoko bwihariye sinzi ko n'ahandi wazisanga mu Rwanda hari tubaza gukomeza hirya turebe izo nyoni nyine dukate turebe ubwoko bw'ibiti bibarizwa muri parike mbivuze ngo niba turi hano namwe murahari ntacyo muraza gucikanwa duhari nta na kimwe kiza kubacika nzovuga tugeze ku irembo igintu gitangaje cya mbere nabo tuhasanze yewe ntabwo byari byoroshye ariko ni ngombwa Nzovu yishimye cyane avuga ati ubwo tuza muri parike nange umunsi ndataha ntari wa nzovu usanzwe ahubwo ntari byinshi ndaza kungukira cyane ko muri ishyamba cyangwa se muri parike harimo ibiti by'amoko yose atandukanye harimo imiti ya kinyarwanda nabonye imiravumba duri nk'iki kiyaga mureba ntawari ukize kitwa ngo ihema pound iki kiyaga rero ngo gikungahaye ku mafi menshi cyane none wansobanuye yambwiye ngo amafi arimo ngatunzwe n'ibisiga urabona nyine uyu mukobwa n'ushinzwe kumenya ngo abarajya ku magare ni bande akaza kuyaguha nk'uyu musaza Nzovu yaratangiye kwiga icyo bitasukuta kandi ni mubi saza yasunitse arahanyanyaza ariko biza kurangira Nzovu akatwaye rwose aragenda rubanda rwaraho ariko nyine umusaza anze kuva kwizima birangira agatwaye kandi koko muraje mu birebe Nzovu umusirimu cyane atitaye ngo karamusumba agira abanza akishinkiza haruguru ati henga mbanze nge ahasa naha kushumuka mundi munde biraho mbera mubi ngo uwo Nzovu abanza kudi yego nano ngo Nzovu rero kwisukuta bwa rugambira agiye ku igare ariko ko yagashoboye amenya gufata feri akora ku muriro Nzovu arazenguruka rwose nguwo Nzovu wacu umusirimu cyane ikintu cyatangazaga abantu rero ni ukuri Nzovu yatwaye kana ugasukuta rwose ubona bishimye barwanira kumusuhuza ubwo saza nanjye mba nikojejeho ntabwo nari gutahada rekare ntabwo nagira nanjye ntagiyeho yes nyine wenda mbasubije inyuma gatoya reba nk'izi nyoni ubwazo izi nyoni ubwazo sinzi nimba ari ahandi wazisanga mu Rwanda
kuko nanjye bwa rugambire mbonye izinyoni inyoni irambura amababa ukagira ngo ese ntangatimba kabageni none kumenya intoya ninini nibyo bigoranye kumenya igisake n'inyoni kazi ayo neza niko bazivuga simbizi ntiwapfa kubimenya ariko igitangaje n'uko nisokoza amasunzu neza noneho n'inyoni zimenyere abantu n'izina batinya ndagukumbuje ndagukumbuje nawe ngwino usure parike ya Nyandungu urebere izinyoni sinzi nimba ndema parike zibamo nagiye muri parike ya Kagera nta nyoni nahasanze nabonye ibisimba byiganjemo indyanyama ndetse n'indya byatsi birimo inzovu imparage isha amasatura yego izo naziboye mbona n'imvubu hari muri bibira biyaga byaho ariko inyoni nkizi rwose imana yararemye cyane cyane hanyuma rero nyuma y'izo nyoni reka tube tubisubikeho ngaho twisubire kuri aka kantu kacu kagasukuta uyu mwana w'umukobwa we ntiyaranabishoboye kuba yajyaho ariko aravuga ati ngomba kubyiga naje hano ubwo abigisha bahari nanjye ngomba kutaha maze kumenya uko niga yes ubwo ninca make nyine y'urugendo rwacu muri parike mbere yuko mbasangiza ibyo twabonyemo hari uwo twageze dusanga ni isayo iki cyondo mureba kugikandagiramo ariko twagize abashinzwe umutekano nyine bagenda batuyobora ariko twaganaga kuri iki kiyaga cyitwa Ihema Pond hanyuma rero reka mabwire ngo ibyacu nakagaruka nturamirwe gusa iki ni ikiganiro live kwivuko ngendi munzu Rwanda Leonard Apotre Manase bagarutse muri ya gahunda yacu ya content ngo live kwivuko uyu munsi turi Kigali igasabo ahantu hitwa Nyandungu nzovane he turi Nyandungu muki muri parike parike wageze muri parike rero nageze rwose ntabwo ubwa mbere ngiye muri parike ndi bajyaga bavuga ngo hari parike y'ibirunga parike y'Akagera ariko ni parike ya Nyandungu parike ya Nyandungu uzi parike zingahe hari ubwo nzi iyi turimo ya Nyandungu y'Akagera y'ibirunga y'ibirunga nzi eshatu y'ibirunga y'Akagera niya Nyandungu reka nibarize uyu mukobwa wacu harya parike aho zinizingahe uko imizo nzovu yavuze izo nzovu yavuze nakongeraho nyungwe nyungwe eh na nyungwe hariyo na parike ya Gishwati Gishwati ndetse na Mukura Mukura iherereye hehe iherereye mu nce za hagati ya Kibuye Kibuye sikirite meza bite se hano hantu kwari heza cyane se ma kwa hakonze uzi ngo parike ya Gishwati wari umbwira ngo Mukura ubaza ngo iherereye hehe reba uri kujya ku Kibuye yego werekeza za Karongi Karongi hagati ka Karongi na Rutsiro nake karenga bazadufasha rero tuvuge inzovu yavuze parike y'ibirunga dusanga ameze inyamaswa birunga harimo gorira gorira cyangwa goriye izindi ntabwo ndazimenya kuko ntarahagera oya hose kuzivuze wazigezemo byanze bikunze ni ibirunga ibirunga kandi mu birunga haba ndabizi neza ko haba goriye haba ingagi ingagi n'ubundi noneho ujya wumva bavuga ngo bagiye no kwita abana b'ingagi hakaba itariki tugiye leta yacu y'umwe ikavuga iti abanyarwanda bagiye bafasha umunsi wo kujya kwita abana b'ingagi yego hanyuma se nyuma y'abana b'ingagi abandi bakurikiraho ni abahe bakurikiraho abana habanza nyine abana baba bagiye kwita abana b'ingagi bavutse bashyashya noneho rero tujye tugendamo dushimo tunaganira ishyamba rya parike y'Akagera dusangamo izihe nyamaswa dusangamo imparage mukagera nisha nisha ndumva izo ngizo ariko tuvuge nk'inzovu impongo iki ibyo izo zo menya ziba mu nimba ari mukagera rero ntabwo mbizi ndimubimbaza muri parike y'Akagera usangamo intare ingwe imbogo inkura n'imisimba byinshi by'indyanyama muri Nyungwe se dusangamo iki muri Nyungwe harimo amazi inyamaswa se zitwa amazi ziba harimo amazi kandi mu mazi haba harimo inyamaswa
hariho crocodile muri nyungwe ntangona zwe ntangona zwe ingona ziba ziba mu mazi nakuntu hari habwo habamo udukende tudusimba dutoya dushobora kurira ibiti nge nduvo dukende twa tubamo nano nkakamo cyakiraro baca mu cyo hejuru. Okay, muri nyungwe harimo inyamaswa zitwa ibyondi. Ibyondi byo kumera nk'injangwe cyangwa nk'inyenda ko atari inyenda byitwa by'imikara n'umweru. Reka nkwereke, reka tukomeze inzira tujye kugenda tujye ku magare n'amasukuta ambabwire ko iyi parike ya Nyandungu iri muri Gasabo, sibyo? Hano ni Gasabo hakurya hakaba Kicukiro. Yego. Yego, ngo rero ni gutyo mwabonyoni nziza cyane hano mu Rwanda harani ziba sibyo hano hari. Zinyo ni tugamba babo ko harimo harimo inyoni harimo n'imisambi kandi umusambi buriya ni inyamaswa nziza cyane umusambi urashimisha rwose kandi akaba arimo ahantu umva amahumbeza atanabaho hari nati zohora no gushyira ku igare muzima bari batwara igare oya nawe sukuta ugomeruka natwaye moto ariko sukuta ibyo nabwo bwa mbere numvise iryo jambo ngo sukuta. Okay, wowe rero bakuzije umuntu uri koga baravuga ngo umukobwa azabimenya vuba uzi gutwara igare ntabwo mbiza ariko icyambere ni mu mutwe ushobora kuba nabyishizemo nkabishobora. Hanyuma se ikijyanye no koga iriya video ya mbere yari igiye hanze comment z'inshuti z'abayizihe comment zirimo nyinshi cyane cyane like ntaza nyine ntaza kubwiye ngo urimo urakosa biveho oya ahubwo barambwiye ngo crash ni crash bizagenda biza. Okay, reka rero netape kuri etape turi Nyandungu live kwivuko nka content dukomeze rero tugira hano hari amagare kugeza ubwo oya buya manasi ni na byiza kuko harandi andi macano abari mu matiku arimo guhangana twebwe ibintu twiyemeje ni ibintu byo koga kurya kujya mu mapaki twebwe nta mwanya tubona wo guhangana. Yego, byiza ngo turatembere. Yego sawa. Yego niko. Hanyuma rero nzovu uko tugenda dusenguruka iyi parike tiza ahantu hari igiti utamenya buri kigino giti kitwa muki kuri umusaza. Yewe. Si ibyo. Dore ko uyu munyenya ikindi hari ibiti bajyaga bavuga bihumura nk'ubunyobwa nabyo byageraga ibibabi nk'ibi ngiba ariko ikisinapfa ku kimwe. Hano banyu hano bakirano kaho. Nani cyatsi? Iki cyatsi cyo niki? Cyatsi si. Wasanga bya ndi kera bajyaga bogesha amenyo nabyo birimo. Cyatsi cyatsi bakitara ngo. Nawe iki cyo? Iki umwe? Ni susa. Nawe susa. Nawe ubudugo. Ni susa, ni susa. Nabwo ari iki? Ni mitanga hari. Mitanga. Akigaragara cyo iparike hano ni nziza cyane. Ah, dure n'umugano. Umugano naho ni igiti cyiza cyane. Ariko mbibutse ko imvura iramutse iguye inkuba zigakubita ngiyo ariyo ngiyo iri hafi y'umugani inkuba iragukubita cyane ntabwo ikubita. Ntabyo nzi. Ndandi ariko ndese si igiti. Ni igiti ariko numvaga bavuga ngo nk'inkubi kubise ngo uri hafi y'umugano nimbi gukubita nimbi itagukubita nibyo ntazi ubwo zuburo tugeze hari bazabisobanura akurese busiyo bakubara ko ngo niwe ntiwishyure bakubara nko mubana ubu byakiriye tuna gukubita gupfobya ntago bambara nko mubana bambara mu bantu bakura ubwo ngewe nuko mpageze abona ko ndi umuntu w'umutekano nibutse abantu ko buriya umuntu w'umustar uzwi akesha ibintu atagomba kwishyura. Namama kwiyo rese. Hari naho njyana mu kabari nkanywera ubuntu. Okay, mbonye umukobwa noneho ukwishinge bati nge nzovu depenses zose ni nge wazimenya muzimbaze. Ura mukobwa buriya ubitekereje ute? Nyine uriya mukobwa aradukunda twakinya amafilimi ari umwana tubona. Buriya yaravuze itse nzovu ndamubonye. Kandi kuba ambonye niyo mpamvu yishimye avuga iti nzovu kwinjira injira ubuntu abandi mwebwe mwishyure kandi nanone icyo akenera cyose ndakimuhana. Okay, ni babiri hari ukwemereye ibyo undi ati niwe mwemereye isukuta cyangwa igare. Uriya wundi we uriya wundi nta we ukwemereye igare nyemereye igare se nababwira ko bose ari bamwe buriya barankunda mbere urimo bagukunze ube nka fupi ngo abakobwa barankunda. Oh ya rwose barankunda ahubwo buriya njye wanyiye ko batuye naza njya kubasura wahagera se ko nkunze akabasura nyine bisanzwe none sista ubonye tugeze hariya nzovu baramushagara ntabwo waje makana ko gufuha wowe gufuha ntabwo byabura unafuhira nzovu ntabwo byabura oya ahubwo inama namugira cyari mutoya ntazacika intege azagera ubwo agere ku rwego turi nge ngera abantu bakanyishyurira noneho twebwe turimo kugenda tuvamo
kuburyo witware neza nayo kuburyo uzaza ujya kureba umupira ukinjira ubuntu maze ujya muri parki ukinjira ubuntu bose nibyo biranga umustar Nzovu reka tugura dukurikira abazadufasha tujye no gusura parki y'Akagera n'urebe inzovu ingenzi yawe ya y'Akagera irahenze oya nayo ntabwo ahenze ntabwo ari menshi eh kubera ko wenda bwabwe ko n'urugendo n'imodoka kuko ntabwo atembera n'amaguru nk'uko nguko eh ariko inyamaswa zakurya utembere tuzashaka tuzagenda urebe inzovu yo mu Nyamaswa bakwitiriye noneho. Yarambwiye ngo none wibeshye gato ugafungura ikirore gato. Waje kubona inzoka iragurutse iguyemo. Ngati bamara. Mwayihungira he? Ngo ngo inzoka zitwa insana zigiye. Eh ziguruka. Nta gushaka gukora amakosa ngo ufungure ikirore ngo kugira ngo akayaga kinjemo cyangwa. Eh ariko none noneho dushime na kampani ikuramo hano amasuku. Urabona aya mabuye aconze neza y'amakoro uburyo hari isuku. Kandi haranaconze asa neza. Wabona kampani ishinzwe umutekano mu hano ukuntu bakora neza kae hano hose nyirwe tukubitana nabo by'umutekano wa hano nese kwinjira hano winjiramo hano wanyuze mu marembo abugenewe bakagusaka ariko ntabwo wapfa kujya mubonye n'umugabo bicaje ndabupfe kumubona yinjiyemo nimba yaje gutashyimwe nimba yaje kujya gute yinjiye muri abantu nk'abo rero nzovu bashobora kwinjira bamenye ibyo bita kumena urabizi n'amakosa abantu nk'abo rababwira ngo iki abantu nk'abagabo ntago ahanini baba baje no kwiba niyo mpamvu bamufashe baramwicaza bamujyanye ku marembo yenda kugira ngo ajye kwisobanura avuga icyamugenza cyamugenzaga asobanure kuko buriya ibyiza ashaka kugira ngo asanga ahuye n'ikibazo yahora n'ikibazo ariko nyuze ku marembo bakati uyu muntu arimo hano baba bize ko tujye ku magare rero tujye ku magare nakubiye ko nguha amagare ukayagendaho nawe karebe ibyo ari igiti nacyo sinzi ngo ni igiti iki ubu harimo ababizi ibi biti ubu rero nzovu tugatiraza kumenya ibi kandi ubu ni imiti nk'imiti umunyinya nashoboye kumenya ubu ngubu reba igiti bita umukore ubu hari umuntu uretse se ngo hino hari dore umukore umukore cyangwa ni umuvu ni umuntu umukore umukore ni umukorera umukore ntawe mama muraho Bravo. Iki giti bakita ngo ni wo mukore. Cyangwa ni bakita ngo iki? Bere nafashe iki giti kitwa iki? Iki giti kitwa ngo iki? Ako mbizi ka. Ah, uyo ni umubirizi. Uwo ni umubirizi uvura inzoka sha. Umubirizi warawunywaga. Kera tumukaka. Kera tukira abana. Umubirizi barawukwinaga ukanya neza bye. Uyu iki giti nimba atari umukore ubwo barazatubwira ariko uyu ni umubirizi. Hanyuma kiriya giti bakita umukaka. Umukaka. Iyi nyine hano harimo imiti ibiti byavura inzoka ibiki biki byose. Wabonye ko harimo n'umuravumba? Umuravumba ni nyinshi. Ahubwo mana muze kwahira umuravumba ujyane. Ahubwo kuko ukunda gukorora. Wakwahirira yakamwana yakazi. Iki cyo ni ikintu umukindi. Ni umukindi. Yakarakora ukagira ngo ni impongo. Mu mushyire ji yabyo ahubwo. Aka giti aha kose iki giti na busa ni umukore koko dore hano tumenye kiza noneho. Wakibonye kandi bo harimo abantu babizi. Se ibintu nanda ariko ni ninda wonja mbibona. Wakimeze nka hari urabona n'ubundi kubyo giteye. Baha ko hari design ukuntu. Iyo cyeze kijya kwera utuntu dukuru kono. Ntabwo kera ariko. Dureba. Ibirabyo nibyo bita urufunzo. Ni urufunzo burya ruri ahubwo tubonereho ruriya ni urufunzo oya aha umukara umuko cyangwa bamwita ngo igiti cy'umurinzi aga kera bindi bumva abanyabingi bagiraga umuko bajyaga bawukoresha nimba ari ukuragura nimba ari iki yeyi ni umuko uyu ni umuko bakagita iki bamwe bakakita ngo igiti cy'umurinzi ngo bajya ngo mbe babaga baterekerera igiti nyeheruka kera nanjye nuko mese wowe ukibwiwe ni iki kino ndakizi habaga indabo zacyo ziba zisa zite ni umutuku ariko ziba ari nziza cyane niyo umuntu ariye amaso wenda arwaye amaso agatukura ngo amaso bayindubaruba dore intuza zacyo indabyo zo bita ngo indubaruba bitukura cyane ahubwo turebe tubwire nk'abantu bajyaga baboha iyo ni imigano uko tugiye kuganira ku byerekeye umusambi ebyo ndi baboha mu musambi ibi bikura kuboneka mu rugezi mu rugezi rwa nyirantwari kandi barohaga abakobwa twa inda z'inda babajyanaga muri rubyiro bamwe rubyiro haza se
zarusize aya no mu rwaba yanga ndumva wangukagize rero birabyo nibikanga bikono kuboneka no bita mu rugezi urukanga kanyamama nafi nibyo bakata bagahunza bakane ni urufunzo wa mugabo biba bitarakura nesukanga ibiko birabye n'uziye ngo ibi nibyibi aha dubikanga ngibi voilà nzovuarebye ibi uri nurwo rukangaga nirwo rwavagamo ibindi ibiva ibirago n'imisambi babyita ibikanga cyangwa ni iki kera nabwo nashandaka kubura nta nibiti byiki ndakakubura rwo sabwo uribaza ngaya amazi yashinzwe iki aho tuno mu byimvu oya se mu gishanga sega ahantu hari gishanga nibutse ko nakira cya Rwanda gisi nacyo ngo bajye kugitunganya koko se eh bajye kugitunganya abantu bazaye bagenda bafatira mu kacha aho kidafite n'icyo kimaze ari ku munsi ndebera rwose ndebera nka hantu none iki gusetsa nta nyamaswa abona mu ndi inkazi sibyo aha nta nyamaswa habona y'inkazi ibe yana gusagarira none kintu kintu dura amatara ubwo ajye n'injara nijoro haraka burira nijoro abameze neza cyane ariko rero tutazajyana oya tuzajyana nakubwiye ko haramuteganyirize tuzakujyana ku mashyuza rero yabona amashyuza nkajyamo nka karaba oya oya nyine haramwe ababira cyane cyane ari amazi avura amavunane akagira gute yego hari hamwe aba yatuye ku byo twaza mu washi akaba nandi akazi yazabagamo umva ukomeze kose ubwo mu gongo nguva muri umusirimu yego aho tuzajyayo twajya ku mashyuza y'igisenyi twajya kuyisize niwe hari menshi zarusize hari menshi cyane ariko n'igisenyi arahari nahagiye wa mutsa kujya kuri buraseri wajyana na moto ugaca kuri buraseri cyangwa se ukambuka mu mazi mu bwato oya mu mazi niyo yahafa ahubwo nuko iteye imbere ufata moto mu mugi gisenyi moto kugera nduva ni icyatanu kugira ngo ujye guca mu mazi mu bwato wakwicira kuri kaburimbo ukagera ahantu bita Amizi Beach njye hari ahantu nigeze kuhajya kumwe n'abakirosa Amizi Beach hariya njyewe mpageze inzoga nkwiye ubuntu rero nanone turagenda twicara none tugeze ahantu heza cyane hari agatebe mu gicucu twica munsi y'igiti cy'umunyinya ndetse n'uyu mubirizi wakuze nyuma yacu kino giti bakita ngo iki none mbaza kiriya cyatsi ubona igitovu voilà nzovu ni iki igitovu igitovu cyakoraga iki kera igitovu twebwe tukiri abana wakigeragaho wakosheje kugira ngo wenda ufite ubakwanya wari bukubite wakigeragaho wagifataga gutyo ugasa nk'ugitanyura niba gitanyuraga kiramanuka ubwo icyo gihe wari no gukubitaga ndetse n'ibintu bitaga mudakubitwa nazo mudakubitwa warayifataga ukayisa nk'uwizirika ku gashati buri ariko ndumva ari ibintu ikindi amatovu ngo bayakutaga umukobwa urwaye intinyi bakaba bati niba ugiye ngo umugabo akurongora baragukubita amatovu kuko arajyana rero umukobwa agahumiriza akabikora kandi ngo bikoraga bwa mbere byaga birangiye bagutinyutse burya ese ubwo mana turebe ibintu bya kera ko ngo se batabikoresha cyangwa wenda tuberetse ibyo bya kera tuba tumwe tunaberetse ibintu bya byatsi nakubwiraga noneho ibyatsi biri mu rugezi njye ndabizi njye nagezemo narwambutsemo n'urugezi urabona ko iyi pariki zaba nziza cyane byose imaze gukura za nyoni zimaze kororoka ari nk'inyoni nk'ibihumbi bingahe zigenda ugenda uhura na zo hano kandi za nyoni umenya zareka no mu bintu by'ibyatsi biri hasi nka hariya cyangwa bikunda kuko zimeze nka cyane nziza ariko amaba yazo ni meza cyane nziza kamera mu gihe uzo kugaragaza iyi nzira gusa turi kugendamo itagira icyangwe na gice kuva ngo kuva mbese nta cyasha yibanyerekere gusa tumenye ngo nimba dutembera dukumbuza abanyarwanda ibyiza by'u Rwanda ariko sibyo nzovu hari umuntu wibera hanze wasize hano iyi nyandungu nta hari ibishanga bahingamo hari bahinga imvura ikazi bahinga imvura ikabyicaye mu gishanga ariko leta yacu umwe yavuze tereka dukore mu pari abantu bahasure kandi banyinjiza amafaranga inyoni nzovu mbwira akamaro k'amapariki akamaro k'amapariki aya mapariki atwinjiriza amadovize amadovize ni amake amadovize ni amafaranga
yo hanze tuvwe nk'umunyamerika yaje gusura hano ashobora gutanga ayo madolari ayo mamanuza bitewe n'amafaranga afite niyo mpamvu rero twebwe mu kwinjira nimba umuntu umwenda yinjiriye nko ku cyatanu umunyamahanga we wasanga ni nka bitanu n'ubundi niyo makuru twebwe baduka turi ko turi abanyarwanda ikigo gishinzwe kuvunga ndabaza wowe ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga amapariki cyitwa ngo iki kirema rema ishinzwe kubungabunga ibidukikije muri rusange ntabwo nkizi mbese ubwo RDB RDB menya yari ishinzwe amapariki RDB uwo mapariki yeguriwe RDB niyagenzura mu biganza ari mu nshingano zayo mbere byari bimeze bite Ortipeni yari ishinzwe amaparike ibidukikije ibyo byose byari Ortipeni ariko byaje guhinduka bijya hehe muri RDB muri parike ya Gishwati iyo ya Mukura twavuze niba ari Mukura niba ari Nyungwe ako Kagera ibirunga ubwo birimoko muri mu nshingano za RDB n'izi kontorora irema ikaba ari mu birema yo noneho ishinzwe kugenzura ibidukikije muri rusange harimo amazi amashyamba amashyamba na parike atandukanye hari ikiyo n'ibintu by'amashashi amashashi kuko ni irema yari bishinzwe ikavuga iti amashashi yangiza ibidukikije ugasanga nk'igishanga kigiyemo amashashi kandi amashashi ahantu agiye ishashi ntabwo igibura niyo amashashi rero bayaciye yego turiho umutipe wa ntutumizo kano kanya ukuntu isi ahagera hakuni na hafi ahari hazengurutse hanyuze none adura isi atugeraho mana nzovu wambwiye ngo ikibi cy'ishashi mu butaka ni ikihe gituma amazi agacengeramo ubona kuko ishashi ibirambo yenda ni nk'urugero imvura yagwa ntabwo y'amazi yagera hehe mu myaka munsi y'ishashi none ikibi cy'ishashi mu butaka ni uko itagibora ntigibora niyo mpamvu amashashi bayaciye bakabwira ati naho wanayibona uyitoragure hari ahantu rega burya hari imyanda haragenewe gushyirwa imyanda ibora n'itabora noneho hari amakampani ashinzwe gutunda ya myanda bakajya kuyitunganya bakayishyira ahabugenewe kirazikazirizwa kubona imyanda ugenda uhita nonese iyi parike turimo wabonye hari imyanda irimo kubera iki hari ababishinzwe kubungabunga ndetse n'ujemo bakakuganiriza ko nta bintu ugomba kujugunyamo siwati n'ibishwa by'imineke ubijugunyamo hano uzi kurya wigira ikintu hari ibishyirwamo hari za puberi zijyamo bya bintu waba ufite yego ubwo se urumva mva reka mbwire iyi parike ni nziza cyane tujye ku magare mpaka ugiye ku igare ntayo hari amagare y'abana bahora yose ni amakuru gusa uyu ni umwana nta kibazo mwebwe muragiyeho njye sinyageho nzovu ni umwana wowe urabona ari umwana ni umugabo wawe nzovu ni umugabo wawe tugende ni umugabo urakoze ni umugabo reka burya ubu ni umugabo nyine kati mu buzima bwawe ni ubwa mbere ugiye ku igare nibwo bwa mbere akaba akita agasukuta noneho agasukuta ariko ni akantu keza kabisa ubonye niki kigushimishije kishimishije ni uko nibwo bwa mbere nari ngiye ku igare ariko ubwa mbere kera iyo uzi kuyobora mbese biba bikoroheye kuko kera najyaga kugira igitogotogo nkamenya kuyobora niyo mpamvu rero hano ni ugushirika ubwoba umuriro ugafata mukeya kamaze guhaguruka wabona kagiye gucika intege ugakora ku muriro ukozeho cyane none kakujugunya n'amenyo yakuye nzovu uwo mukobwa usa n'uvugaho iki uyu mukobwa nawe ariko kuko ari bwo bwa mbere yari agiye ku igare azabimenya rwose kwiga ni uguhoza harimo sebeti wowe igare ikunanije iki kwera igare ndaritinya ikindi ni n'ubwa mbere ndigiyeho ariko nanjye hakora icyo bita kwiyadahuta noneho mutsinze igitego cy'umutwe ubushize koga yaragerageje nanjye byabyananiye muri make koga arakurushije nanjye kwigenda mu ishuri nese umunsi twagiye mu modoka noneho byose bishobora imodoka nabwo nyizi mu mutwe imutwe ni mu mutwe ariko imodoka buriya itandukanye n'igare oke noneho ndakubaza uyu munsi ubonye ute wowe umunsi mwiza nubwo wenda aka kantu kananiye ariko ntabwo nahita mbimenya direct yego kwiga ni uguhozaho kandi ngo wiga rutuwanga wiga rutuwanga buriya ikindi gihe nshobora kuzaza nabimenye
kuko ubu ngubu ntago narimbize nibura se ko karaga suku ta ko gutwara ari umuriro buriya igari risenje kunyonga iyo washobora ntabwo nashobora ese ubwo buriya batega umunyonzi ubwo karyicara aho cyangwa ngumva futu go oya ntago namutega none kundi kugushyira kuri aka kanye tukagendana nabwo ubwo wanda nta kizera umfitiye ubwo wanda ufite ariko se mukanye nzovure guheka ntabwo namuheka oya nzovure abana tangaje usanga igari cyangwa kugusumba kano karitwara uri umutekinisiye kabisa ibanga kuja niriye ega burya ikintu cyose yo ubasha gwitukandagira hasi bwa birafasha buriya moto akeshyo ntago nayitwa ko moto bisaba gwitukandagira hasi harahugera mu mamodokari mu mamoto bikangombwa ko namaguru buriya arakora cyane kuri moto namaguru arakora hanyuma rero ubu tugiye kuzenguruka iyi pariki yose ku magare yacu sibyo none uko tuyazenguruka turaza nyine gukomeza ahantu guhanyerera usa nk'ujya handi mu rugano tujye kugenda kano kanya oya tujye kugenda kano kanya tugere kuri ya reception tujye kuri ya reception hariye kuri baba konje duhindukira ugendo bereka ku nzova ari umusaza nyine twaje mu muhanda wose oya tugenda hano si ari umuhanda se turahagira hari hari abana kwakorera ibirori hari nabo twemeye kuhaca hari abana baje kwakorera ibirori na buretse gato nitugera hariya rero ikirakurikiraho nta kindi nuko nyine tukabasuhuza ukabika ku musanzu uvuga ko bacheze zawe tukigarukira ubwire no mukobwa kwemera ko igara ryishyura mu bwiti yame kuko banyishyuje na yatanze gafite n'inzu umva sha yo ni ndiye kaka n'agasirimuza okay ubwo rero gahunda niyo twagenze ubu tsimbura tugende tubanziriza ugende banziriza ubuke na feri fata ko karo gake na feri na none Wow! Yes, yes. Ni pariki ni nyobe. Ureje nabi wanayo bahuka. Njewe rero mukanye. Nimba unyuza nkanyura ndaje ndakubura. Akura nzovu. Wakugurira igare noneho. Ni wajyura inyonga mu muhanda. Oya. Cyeka kameze nkaka ngaka kari ko ni. Nuza kandi akawuriya. Mu muhanda biragenda da. Oya ni muri kango wajya. Akoro nabo wandohije kugenda ngwetse kuriya ntabwo acyo cyanzanye. None se nari kwitabishora kanuka ikintu umva washobora se wone igiki nzabikora ubutaha we nyine wumva ikintu washobora kugira ngo tunizeze abafana bacu tuzagikora ubutaha niki imodoka ari yayo imodoka ari na mapina ne imodoka ari ni gukandagira umuriro na fuga cunga na fere arawe ahubwo tuzabikora ryari none se ratanye ikintu nibajije iyi mihanda mwabonye aya mabwe ni ku kinzovu ari amabuye amapaga ariko baba cyangwa ni amakoro amakoro nyine ni amakoro amakoro mbese cyane cyane mabi y'amakoro nayabonye za giseye none se mwabipanze kano kantu tukazagaruka hari ikibazo se nzi ko ari we bosi wacu aho uzumva agafaranga kabonetse ntabwo rega hano ahubwo ubutatu zitwaza amazi oya amazi se oya ntabwo azana amazi hano tuyagura hariya ndakuzi wowe ugira inyota beti uritaye none ntuza igarugiye kugira ufate task yo kuryiga none tuzaga ari kuzi kwitwara nange nzabatwara nzabari fupi ariko okay muri rusange umunsi nyumbereye mwiza nyumbereye mwiza pe hano ntabwo hari amafu nta zuba ntaki ahubwo buriya ngewe mbonera kubwira abantu abantu bajye bafata umwanya batembere baze hano cyane cyane nko mu bantu bahirirwa mu mati cyane cyane uzacunge ari nk'abantu baba batuye mu rusisiro cyane cyane nk'abadamu nibo ugasanga bari mu matiko ariko bafashe nk'umwanya bakaza hano bagatembera amafaranga ntabwo ari menshi cyane bagatembera cyane cyane n'umugabo ushaka kuruhuka mu mutwe kwisira hano nzovu ni abagore gusa bajya mu matiku cyane n'abagabo bicaye hamwe bagati ni abagabo burya akenshi nabo basigaye abagabo twirwa mu rugo gihe
uwasi wa yahagusanga none se okay uyu buruge wa hamusanga uyu akishya nzovuka ntacyo none aho ari wese yemerewe kuza hano niko yaba afite amagambo cyangwa se afite ndibaza ubonye hano ikintu hameze hagukumbuje iki hano ankumbuje cyo kiganiro twakuye kuri Université Nationale ari ayibutara yego nako kuko hari amahumbezi hari iki hari akayaga hari iki nahanga rero no hari akayaga iyo tuza nk'umwanya tumaze iyo tuza kwa dukora nk'ahantu hari izuba yeswe cyo twapfuye aha ibyo ibyunzwe byaje nzovu Bure hano hari ndangamirwa hakandagiza ni ngome gute? Ndangamirwa. Ndangamirwa nabo na abantu. Nabura nabo bajya bafata umwanya nabo bagatembera. Mwana ahura ntumenye ko ari ni ndangamirwa. Ngone mumbwirire muri yifuza ko butatwaza nande. Nande? Kanumva umuntu byabimbwira ariko. Yes hello. Tuvu shaka kandi uzaza. Wi. Nde turi kuvugana ubwo Karabo kimana ndahantu muri ya parike y'Inyandungu ndaje tuze kuvugana ino musaza Nzovu ndaza kuvugisha ihangane ubutatu zane nande Nzovu ngiye rero ura nk'abantu hano niho gukora sport mbona nko kujyana abantu babyibushye Basa bizira bagende namaguru batembere bagira bate nkabara bamukarusha ngafite umubyo na bafisi wagira ngo bafite uburwayi bagiye baza hano akiya ni wakiza cyakuri ukiga kigenda cyo gishaka kujyana ari hari ibintu ariko meka nzovureka ducunge nubwenge bw'uyu mukobwa nawe twashoboye kugira igihe cyo kumuganiza kirambuye niko software na hardware bitandukanira software na hardware nyine ni bimwe bitandukanira n'ibindi ni kubaza software nandiwe ufite mashini ngo nawe kwereka wabimbwiye se kubivuga biragoye ngaho usaka mbere ariko ufite mashini biroroshye kubivuga imyaka ingahe ufite 33 eh wavuze mu kinyarwanda se ariko ufite 23 ubure wavutse ryari wavutse muri 2001 2001 Bose yavutse muri 2017 akaba afite imyaka ingahe? Sorry, yaba yavutse mu myaka 8 ishize. Akaba afite imyaka ingahe? 8 ishize. 8. Ufite 23 kuko uvutse 2001. None yaba yavutse mu myaka 8 ishize akaba afite imyaka ingahe? 8. Nabwo bishoboka. Kandi nabwo bishoboka. Kandi ngo yarangiye secondaire. Ntitegura kujya kaminuza. Nabwo bishobora. Na kano kandi. Nabwo bishobora. Urumva nyine icyo kibazo cyobora kwihuta nkaheka nkiki? Nibyo dushaka nyine. Sanga igisubizo tukibone kikune ne cyangwa se ugishobora. Turushaka kureba ubwenge bwawe imitekereze no kubanguka kwayo ni bibiri he. Bye naravutse mu myaka 8. Eh. Ubwo ni 2012. Mwaka ufite imyaka ingahe? Nakaba mfite imyaka ngira kajwe ariko cumi n'umwe ngira iza cyari nyinshi nzovu yaka bafite ibyo kandi nzovu yaba bavutse mu myaka 8 ishize ko bafite 8 8 umuntu uvutse mu myaka 8 ishize afite imyaka ingahe yakuye ko bafite 8 nyuma 8 gute n'uzo umuntu uvutse mu myaka 8 ishize urumva afite imyaka ingahe 8 ishize n'ese murabikora gute Umuntu maze imyaka 8 avutse buretse urambajije ndakubaje ngo iyo baravutse mu myaka 8 ishize wakaba ufite imyaka ingaho mpereye ku myaka nari mfite oya oya gute se oya kuri ufite gute na nako nabyumvise bintu neza reka nkubaze fatura pa promo binye oya reka nkubaze umwana ufite imyaka 8 avutse ryari umwana ufite imyaka 8 avutse ashize imyaka ingaho uwo mwana umwana ufite imyaka 8 avutse ugashize imyaka ingahe ubu ngubu se hano mwaka urage Umwana ufite imyaka 8. Oh. Afite imyaka 8 ingahe? Avutse ndabona. Yewe yinturire yo nayo burya ni nk'abano he. Okay nacho. Umwana wa musaza wawe mupfana iki? Musaza wawe. Umwana we.
Mhm. Naho se mushiki wa so mupfaniki? Mushiki wa papa. Ni masengeranje. Mhm, ni masengeranje ubifungira ho wanje. Aha, no ndibaza. Mhm. Murumuna wa mama wawe mupfaniki? Murumuna wa mama. Mhm. Ni mama wanje muto. Yego. Mama wacu. Mhm. Naho se musaza wa mama wawe? Ni marume. Mhm. Nyokorome. Mu cyongereza ni bo anko harya. Yego. Ndibariza nzovu noneho. Nzovu. Ah reka tubaze umukobwa nibona bwo imbwenge bwe nabwo bumeze ngushunyeho. Umuntu afite abana babiri aragira ngo nabana batatu. Mhm. Ariko afitemo umwe akunda cyane. Turi kumwe. Umwe akunda cyane aragira ngo afite imineke ibiri ariko aya ngo umwana akunda cyane ze kurya wose kandi bagenzi be ntibayibone ngo bagire ishyari arabigenza ati afite abana batatu eh akaba afite imineke ibiri umwe aramukunda cyane eh aranya ngarye wose babandi imita batera ishyari batanabibona arabigenza ati ashobora kumushyira ku ruhande mhm ibyo kwiherana umwana bigiye kuba ikibazo ahubwo ya muhumwe abandi bakagabana babibona ko muhaye umwana ni umugabane urumva tarakara system ya kureshane ya komeye kokoresha narize zawe ni amahindi yawe kandi mushuro ratsindaga nzumvura bizari ndumva bapa yava tamina cyakayo gabanya mwaka mu gipande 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 ngo mwanzu kimwe none se kuburyo kuburyo umwana yumwe kandi we yafashe gipande gipande nuko muzagenda rero tunduzagenda nzovu witina mu magambo azafata umuneke umwe n'undi umwe ayiheba abana babiri wowe ndakunda mwihorere narangiza aho gategeka babana ngo buri wese avunireho mugenzi we ari nzovu mwabyumvise ufite umuneke wose na nzovu afite umuneke wose murashaka kuma uzavunaho umwe na nzovu avuneho ame mitengeza umuneke wuzuye none ntanu uzirwa abitekerezaho cyane kuko azikora umpaye tayarime ndiye wa muneke wose aka ari umwana utekereza avuga ko mukuru we cyangwa umuvandimwe ara wa wahaye umuntu ari umuneke wuzuye kandi ari umuhaye warekara mutese ari umuhaye Okay, ahadero turi ibiti biri nyuma yacu n'imigano twiciye ku kiraro cyiza cyane n'amahumbezi cyane n'utugufero twacu twa siporo tugiye gukomeza urugendo siko bimeze buriya ra sinzi abampamagara bamye ko turi ahantu heza sika twumve yalo wi yalo ninde ni ku magare Rekanze rekanze yi. Turi kuri ka kararo hirya hari amahumbeza ko turi kuza. Sawa, rekarombereke. Reka tuyikoze hariya kuma kuri ya zambato bavugaga turahava dukomeza urugendo. Sibyo? Cyangwa duciye nta magare dufite. Tara, buce he? Aho ngaho. Nta magare. Ukuba se kuri shize. Nzovu tayari rero kongeye dusigane. Haraka. Abagiye. Okay, hanyuma rero muri rwa rugendo rwacu dukomeje gusura parike kuva ku irembo kugera hano hari utuyoboye muri ibi nani mwabindi dutambukamo hano hisayo ni jagi byinshi bamwe dukandagiramo nzovuga ku muslimu unabonye usiga utinya icyondo yanze kubyara rega urabona manasi yego iyo umuntu avuye hano nuko kuko turi muri parike ariko nyuma ya parike turaza kugenda tugende mu bantu rero kugira ngo ugende mu bantu Nzovu, uretse nkwereke. Oya buretse, iyi ni biba. Wari wareba abantu basura ingagi mu birunga. Bono no bambara bote, nubaka iri bitwaje n'inkoni. N'inkoni. Nuno mpeje akageraho, oya inkoni ugende uwishinkiriza abahanyerera. Hara muri nyungo vugaga hono neho. Haba muri ubo birwinshi, n'amaguru yendi kunyereburiza. Oya kunda abanywe tose. Nakanije nange mu mazi. Hagimera ikindi. Ah, muri parike akageraho hari n'amatente ahantu heza wagira nk'ahantu heza nk'aha bagasasa yo mushaka muryama murarama gusa ariko akaba korotere ku buryo nta nyamaswa yabagera biri mu muriro harya warutubwiye ngo iki ngo iki kiyaga kitwa ngo iki kiyaga kitwa ihema pond ihema pond nese iri zina cyararihoranye ni igikorano cyahozeho igira hino gatoya ko agaranga wenda aho kiyaga igikorano barakirene Eh barakiremye wakiremeye aya mazi yaturutse he nayo imvura aya amazi nayo acya karemana aya mazi nayo karemana ubu nta mafarimo naya marebe ndeba hejuru ema mafi menshi cyane arubgana bande rero amafi rero
sasa amafi no kuda ibisiga byo ibisiga yes wose ugiye mu karoba mu ntago byemewe mu kiyaga ubwo dutunga ibisiga gusa ntabwo arakura se kuburyo abantu baya nako bati amafi arimo nayo nayo cyayondukuza kuyareba eh kuyareba yee kuyasura amafi wayasura ukayabona n'amaso se yego amafi yabaye menshi kugeza ubwo yabonesha amaso oye wenda batwereka iki kiyaga ukuntu kimeze bazi kukitwereka ndibaza amafi yaba yareze kugeza ubwo uyarebesha amaso ra amaso akayabona neza amaso akayageraho amaso yawe akaba akayibonera icyo ubwiye kanakibonera gerayo urebe amafi nese bari hehe abarimo amazi niyo agenda genda eh urabona agenda genda acangamo yewe nzofu urugendo rufasha ute rero tukogana ku musozo kandi ubwo kumugendo abubya tugire n'abadukurikiye ko ibyo dukora haba harimo n'imvune yego ariko kugira ngo yirwe mu matiki byo njye nahoze nanabivuga wazaba wizira hano ugatembera ukareba iki kiyaga ukareba ukagenda no ku magare ukagira uti aneza rwose ukanabwo harya bwa ngigare ryakugushije ako nzofa ahubwo nawe aramabwisuga mu giye ku igare se ukashaka gusiganwa nanjye umugare ako ngiye ku igare ntari bimpeka babiri turamenye ka ya hantu uvuka ibyumba namwe mwene namwe mwari mu bitogotogo bwa mbere oya neza nibyo abanyaruhe nibyo abantu bazanya bihu oke rero hano turi ni Nyandungu muri Gasabo siko bimeze nzovu niko bimeze hari ubwo Gasabo ihana imbe nakareka inzovu Gasabo iyo turere duhana imbe na Gasabo se iyo wumva turere ni dutatu tugize umujyi wa Kigali oya nakubaje ngo Gasabo ihana imbe bintu tuwe turere tuwe turere harimo akarere ndatubwi nubwo twavuga Nyarugenge ni rimwe kabiri ariko harimo tuwe turere harimo n'akarere ka akarere ka Rulindo gatatu katumva hanze n'akandi karere na ntuza Nyamata oya Nyamata ni Nyarugenge na ntuza ahubwo na ntuza kandi aka karere kajya buretse mwihorere karenda kare Kayonza Rwamagana na Rwamagana wavuze ngo Kicukiro uvuga Nyarugenge uvuga Rulindo ugeza na Rwamagana dukome tubaye ture tune udutuye wowe akareka Gasabo gani mbi bintu tuye turere cyane navuga Nyarugenge yego utwo gusa Rulindo Nyarugenge Kicukiro inyuma hakarangirira hehe none se ahantu hakurya ndi muri Kicukiro umwanzu kimwe Kicukiro ntabwo hakurya kaburimbo ubu hano turi muri Gasabo ya kaburimbo nini se siri hariya twemezera yego ira kaburimbo rero baragura ni muri Kicukiro hano hagahinduka Gasabo nisumva Rwamagana ikoraho iki inya Gasabo urahaza hirya za Kayonza oya Nyaga sambu bikabuga ugere rugende ugere nimba hirya Gasa ni muri Kigali? Eh gumwanzu kimwe. Kigali gusa? Eh. Gasa biragenda kagira Nyaga sambu ntubigabanira. Ukaba winjiye mu murenge w'imbaro wa Fumbwe, sibyo harira? Eh ukabugeza muri Rwamagana. Okay, reka bana tugufashe cyane nzavu muunganire. Gasaba ko kihana imbibi na Kicukiro na Nyarugenge ni mu mujyi wa Kigali. Wajya mu majyaruguru igahana imbibi na Rulindo na Gicumbi handi kuri muhazi hakurya nzovu. Kandi kuri muhazi bura ni mu kare ka Gicumbi wajya hakurya ugatufata kuri Rwamagana Rwamagana sinzi niba Gatsibo nayikoraho ariko nabyo birashoboka hakuntu gasamira nk'iseseye gukorana bazamukaga niba Gatsibo ikoraho ibyo ntabwo nahita mbihamya ariko Gicumbi ikoraho Rulindo Nyarugenge Kicukiro na Rwamagana ho ni ijana ku ijana Gatsibo ntabwo nzi nibikoraho wabyumvise hanyuma rero tubwire abadukurikiye iyi ni gahunda yacu ya live ku ivuko dubwire abantu bose batuye mu mujyi wa Kigali by'umwihariko abo muri Gasabo noneho hano Nyandungu ese ni Nyandungu na karere nako n'umurenge nti nawe ntiwabimenye akarere akarere ka Nyandungu umurenge umurenge wa Nyandungu so wubatse Nyandungu nzo kumva kameramani ari kuturimanga aha turi ubwaho
haruguru hariya ubugeze mu izindiro muri nyanyandungu baho nawe kuri manga cyangwa okay nyarayivuka ubundi mbere yari muri Kanombe nyandungu ubu kuri ubu batubwira nyandungu na kagari na umurenge ako muri wenge nabo ari byo kesho kwa kagari na kusimbizi cyaka baragaca ari karitsi na gaca ni karitsi ye iyi ni parike rero bashaka basura mu Rwanda tugasura parike yacu tugendamo bafite déplacement nziza amagari n'amasuka mwabonye ibi bishanga byiza bikoze bice biteguye urano kwaje nasa neza aho abantu baruhukira hari intebe zitanyagirwa nubwo yakutwa nizo ndwara nanyagirwa ntacyo bitwaye bibite turiho mureba by'amahwa menshi byambitse amahwa babyita iminyunya twabonye imibirizi tubona imiravumba twabonye imikore tubona iki cyatsi n'inzovu bakita ngo kinoneho igisoreza iki cyatsi ibyo byatsi byakuna kuba mu mashyamba beti bayane cyatsi urakizi iki cyatsi bakita urakizi cameraman ibyatsi babyita imihengeri cyatsi n'umuhengeri bikaba umuti cyane rwose oya aya mabi barayavuga utaho bakayakamura abana indwara z'abana nyinshi ziba ari inzoka erega wa mukobwa uracyari umwana ntiwanabimenya reka dusoreze hatubwire abadukurikiye mukuru subscribe muri benshi mushenga iki kiganiro mutange comment zanyu kuko natara tuzahagera nari wasezeranije cyane live ku bivuko ni content zaba ndende cyane yaguke nahashoboka ahashoboka hose tuzagerayo nitwa nkunze urwanda rero narapotre manase ndi kumwe na nzovu imerindi tuzagendana kenshi nura mukobwa beti uri kugenda twiyungaho muri iyi minsi n'abandi mushaka twiyungaho muzaze dufatanye gahunda ni live ku kivuko nzovu wakoze cyane yego yego nsura twasize amagari yacu rero ubundi twitahire cameraman wakoze cyane imana iguhe umugisha